Umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga Generalitat James Kabarebe ashimangira ko gutakaza umuco cyane cyane ururimi kavukire ari ugutakaza icyuricyo ngo bityo rero ngo nta mpamvu n'imwe ihari yo kuba watakaza ururimi cyangwa kuvuga ikinyarwanda. Ibi rero yabigarutse ubwo yagiranaga ibiganiro n'abanyarwanda baba mu mahanga. Mugenzi wacu Jean Claude Mutiyezo ari kumwe na Safari Desire bari bariyo, reka batubwire ibindi. Ndambingize Isanzo yanze yangize inganzwa ururimi rwacu ngo bwiruhetse ukabuza n'abanyarwanda. Aba ni bamwe mu bana b'abanyarwanda bavukiye mu bihugu byo ku migabane itandukanye hirya no hino ku isi, barimo bararushanwa mu mivugo bashoboye guhimba nubwo bakiri bato, kuko bari hagati y'imyaka 7 na 15. Inyarwanda cyabo si cyinshi ariko baragikunda kuko ari ururimi rukomoka ku babyeyi babo nk'uko bamwe muri bo babisobanura. Ururimi rumbatiye ubutwari, ururimi rwuje umuco uturanga ukandinda icyo nazi. Umusenzi wanje ndawuguhaye, zagutuza abato imahanga, zagutuza ibisingo byinshi. Kinyarwanda ufite agacuru, zakurinda ibyo ni yose. Nitwa Rivya, mfite imyaka 9. Ishuri ryigisha umuco wa Kinyarwanda ryiriyeje mu Bubiligi rinamaze iminsi risura u Rwanda nk'igihugu cyabo, niryo ryabaye irya mbere mu mivugo. Ibyo aba bana babashije kumenya mu rurimi rw'Ikinyarwanda babikesha amahitamo y'ababyeyi babo, nubwo bigoye kwigisha Kinyarwanda mu mahanga kuko bamwe mu bamazeyo igihe babisobanura ko kw'imbogamizi zirahari. Ntabwo kwigishirije Ikinyarwanda hanze mu mahanga nubwo ari ururimi rwacu kavukire ntabwo byoroshye. Ikinyarwanda ni umuyoboro w'umuco. Kwigisha ibyo batumva batabona ni ibintu bikomeye. Kuba twabazanye ahangaha twebwe ababyeyi abarimu babakurikirana, twabonye uburyo byazamutse bikagera ku rwego rwo hejuru. Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga n'Inteko y'Ururimi n'Umuco bateguriye Abanyarwanda mu mahanga ibiganiro bigamije kubakundisha ururimi n'umuco byabo. Intebe y'Inteko mu Nteko Nyarwanda y'Ururimi n'Umuco, Ambassador Robert Masozera, asanga icyuho cyo kutamenya Ikinyarwanda cyane cyane ku Banyarwanda bavukira mu mahanga izakurwaho muri rusange n'abagize umuryango. Kuba rero ngo babyeyi mutoze abana banyu Ikinyarwanda ni inshingano, kuko hari icyuho kinini cyane, hari icyuho kinini pe mu bumenyi bw'Ikinyarwanda mu Banyarwanda baba mu mahanga. Abana baba mu mahanga iyo batashye baje mu biruhuko bibagora gusabana no kumvikana na bagenzi babo n'ababyara babo mu Rwanda ndetse n'ababyeyi babo basigaye mu Rwanda. Ambasaderi w'u Rwanda mu Bushinwa James Kimonyo watanze ikiganiro ku gaciro k'Ikinyarwanda, yasobanuye ko imigani migufi cyangwa imigenurano ifite byinshi yakwigisha abana, akaba ariyo mpamvu Abanyarwanda bakwiye kugira amahitamo aboneye asigasira umuco wabo uhereye ku rurimi kuko ari rwo rubahuza. Umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga Retired General James Kabarebe yashimangiye ko nta mpamvu n'imwe yatuma Abanyarwanda batakaza ururimi rwabo. Abantu bose abantu baribeshya ngo iyo uteye imbere, iyo usirimutse, ikintu cya mbere ugomba gutakwiyambura n'icyo ufite. N'ingendo igahinduka, imvugo igahinduka, ukibaza ko ari bwo busirimu, ariko ntabwo ari byo. Kuba ari ukwibeshya. Ikinyarwanda ni ururimi ruremereye rukomeye cyane, ni ururimi rukomeye cyane, waba uruvuze waba utaruvuze. Buri umunyarwanda mu muco wacu hari ururimi umuntu akoresha atavuze. Umuntu arakubona gutya yagushinga ijisho akaba aravuze. Ibi biganiro byitabiriwe imbonankubone namwe mu banyarwanda ba mu mahanga kuri ubu bari mu Rwanda ndetse n'ababa hirya no hino ku isi, aho abenshi batanze ibitekerezo bagaragaje inyota bafite yo kumenya no kwigisha Ikinyarwanda kugira ngo umuco wabo muri rusange ntubacike. Nanone ariko ngo ifashanyigisho z'ururimi n'iz'umuco muri rusange zafasha kwihutisha imyigishirize. Jean Claude Mutiyezu, i Kigali.